Gushaka ukuntu abigenza neza, kimeze umugani umuntu akamwitendeka. Ndabona nanjye kuba hano byambera, nkajya managinga umutungo ku buryo mba madamu kakimeza kose kurushaje ra, ntabwo ntabwo kugerageza nanjye ngo abagabo bashaje ngo bakunda abagore, ntawamenya. Natari ntabwo reka umugabo wa mukobwa wa Kimeze mwiganirijweho, ntangire mwikundishweho bya nyabyo, kugira ngo bizacemo utazagira ingingimira nyuma azaza abone ko ndi umwana mwiza. Kugira ngo kira Betty, Betty we. Bite kuri kumpamagara? Wi. Se wari uri aho? Umva ngo nakubwira ngo ufitiye amakuru, umva ngwino. Kagira inkuru rero. Ubundi ni wowe nari narabuze. Bagufitiye amakuru. Waramutse. Umeze ute se? Meze neza. Wambwira neza kubima. Sha nyine ngiye kugenda mu kanya. Ndagenda se. Sha urebye. Bite se? Ni sawa. Gahunda si imeze gute? Ego ko wumva gahunda ni ntugasaza narasa n'ibintu utari gucamo. Umva sha cyakora. Bite se ko mbona Ugiye kuba kaba abandi mbona yigaritse. Mbona se bidasanzwe. Icyo udasanzwe se. Nase amasuku wamaze kuyakora? Sha nayakoze, ibintu byose nabikoze nkuko wabimbwiye nyine. Nakorobye, nogeje, nagize gute, ntabwo wakora imyenda yari iteye pasi kabisa neza. Nta kintu nawe washinja. Sha urebye noneho ntacyo. Ufite kutishimye. Huya nta kibazo. Mbyuka mvuga nicaye. Ubundi wari wandyamanye. Nkuko kutishimye. Ko mbona ukeye cyane muri iyi minsi. Umva ahubwo reka nkubwire, wagira ngo mureke yatashye mu mutima wanjye. Vugisha ukuri. Numva ndi ibicu ibineza neza, reka da ibintu ari gupfa nk'ijana. None se madamu ariya se mabuja wanyu yabyutse ajya he ko ntigeze mwumva mu gitondo? Ahubwo se ugira ngo mabuja sinzi yagiye, none umaze iminsi ntamubona, mba ntumbaze ngo yagiye, naba ndi gusakuza gutya ari mu nzu, ntabwo mbizi iyo yagiye. Reka nawe uhora utaha utinze. Shasa k'akazi ariko kamera ntagirane. Njamba ntabwo mbizi ahantu yagiye, maze iminsi nk'ingahe ntamubona, niyo mpamvu nanjye nawe umva nigaritse hano mu ntebe, nansanze amaguru yayaca. Hari akantu mu kanya nari ndi kumva ngo urashaka kugira ngo managinga imitungo yawe, nawe se papa ari kugutereta mbimenye? Njyewe? Ko buriya unabaye n'umwana mwiza wabona usimbuye Debora. Wanyumvishe mbivuga njyewe? Nakumvise ndi mu cyumba. Beti wari usinziriye kandi sinigeze mvuga ngo sinakwivugisha njyewe. Nayo ndarose. Ahubwo urarose. Ariko bakamubaza ubwo se bibaye ari nk'ibibaye wabyemera we? Wowe nakubwiye ko icyangombwa ni uko waba umwana mwiza, ikibazo wahita nawe uhinduka ukagira Nanjye nkabishyano nkabisabura. Cyane da, ugahita uba nka wa wundi n'ubundi. Beti wankunda mbaye umugore wa papa wawe? Aya nanone papa hoye byihorere byihorere ibyo bintu byihorere. Narize ngo wankunda. Oya oya, twagufata nk'umwana mu rugo ariko ibyo kuba umugore wawe. Oya ata nta nubwo ndanakura sinaba n'umugore wa hano, gusa urumva njye reba noneho reba njye nawe tuba turimo twitera story, ibaze mbonye njye na so tuvuye muri kiriya cyumba, reka da shwi. Nawe bitabera ariko Wacu sinuma njyewe wapira moto ntabwo ari iyanjye. Nta nubwo byanavamo ubwo se urumva byashoboka nyine, naho ubundi nyine ni ibyo biri aho sha, ni ibyo biri aho, ariko nyine ntabwo ari ngombwa, maze iminsi ntamubona, ntabwo uko bisa kose simbizi reka cya gisheri kiwe kimumereye nabi. Yego se. Sikaba gafite hasi ako Beti hoya utuba mvuga amagambo menshi. Wambwira Wanze akantu. Wowe hari ikintu wamburanye. Ngaho se ngurira akari. Ntabwo se ntabwo wigeze kubona nakanze akanyenyeri mu gitondo ntaranabyuka? Wapi. Nakanze akanyenyeri, reba kuri telefone di. Shabundi mfashe hariya muri kiriya cyumba cyo muri magaza, mbega byari zirimo Beti. Oya. Ye baba we. Ninde wazizanyemo? Niba ari papa wawe, niba ari Papa ntabwo mabuja. inzoga. Nyine ni izizo nshoreke za mabuja wawe uri kuvuga uri kumva. Aba ari bubahe se? None kugira ngo bahishe umubu papa. Yewe ntawamenya. Ariko reka nkubwize ukuri mbafasha. Ye baba, ibi uri kubona nisekesha. Mva nahita mpinduka ukambona mbaye nk'iki. Wahita bajya gushima. Ye baba we, ngwiki nta makuru ufite. Wari wambona narakaye ubundi? Mupangu wanjye mfite uriya mugore nzamugufasha kuko ukuntu nsigaye. Ye baba we! Nzamugufasha nanjye. Tugiye kumukorera kudita ya danger. Ha. Niko bimeze, mva ako kantu ahubwo. Sha, reka rero nigendere. Ayandi makuru uzajya Mva ngiye kuyacunya, nzakubwira abana bajya babona ndutashye ndagira ngo nkongoze, ntabwo ubiziho niryamire. Mpamvu nari nkwitabye. Ushonje pe. Urashonje? Wamvura ya kareti ko kurya, ni ukuri ndumva nshonje. Mpamvu amagi yarashize, ntayahari. Amagi yarashize? Amagi yarashize, nta na rimwe risigayemo. Urabizi ko cyagiye wazana wa mushyitsi hano nakoze 15, ku yindi nshuro agarutse ntekaveri urangura muri spéciale. Ubwo rero urumva ko hamaze kugenda angahe? 35. Itureyi igira angahe? 32. Harenzeho atatu. Ahubwo se muha, amagi arashira ntunavuge? Mpamvu muri iyi minsi, reka nkubwire, mfite stress zigiye kunyica ahubwo nyine. Ahubwo amagi waranayariye, amagi waranayariye, kuko itureyi igira 30, ntigira 32. Mbaza. Icyo ni 35. ikimenyetso cy'uko Hari uri mu hasigaye manyanga. Hariya atatu cyagihe mabuja, ahubwo mfite Cya gihe ikibazo. ngiye ntekana nawe, jyewe ntekana nawe ku buryo umbwira ngo cya gihe? Ariko ntekera umushyitsi wanditse 15, ubundi nteka 20, 35 n'angahe? Ni atanu. Hanyuma ubwo hiyongereho yandi yari yasigaye. Reka. Mbese ntabwo uzi ko ibyo nkagutekera abiri? Ntabwo mabuja, rwose rwose, wa mubyeyi we, ni ukuri mbabarira rwose, wambwiye ko nkunda inshuro 1000. Ndagukunda. Rwose kuri iyi nshuro mbabarira unyumve, natendebutse, ndumva rwose amaguru nafata mu mutwe, reka data. Wabaye iki? Mu mugongo wape, ubwo narwaye diyare rwose, mbabarira. Diyaki? Narwaye diyare kubera inkumbi. Noneho warwaye akajipo? Agakanzu mabuja rero. Agakanzu ntibikigezeho, bavuga akajipo. Mwanyemerera mu byubahiro byanyu Yego. musabwa munagombwa mukava ku dufaranga. Udufaranga se twiki? Mabuja, reba amezi agiye kuba 5, ntabwo iminsi mike ngo amezi aba 5. Mama wanjye ameze nabi, n'ubu ngubu wakumva ko ashize mu mwuka, ari mu bitaro. Ahora mbaza ngo umukobwa wanjye ko wagiye i Kigali, ko wagiye i Kigali, ukorera inda, ese ntibaguhemba? Ese mbese nabuze nanjye igisubizo namusubiza. Ari kumbaza ibitenge, ari kumbaza ibiki, ibindi bintu nk'ibyo. None se mbabara rwose, wowe kabyara, wenda gusabye wa mubyeyi we, umpe ku mafaranga. Nese hashize amezi 5 yose udahembwa? None se kubiza nicaye wari wampa, mabuja? Era wishimiye kurya amafiriti n'amafi n'imireti n'ibyayi, wibagirwa kwishyuza shobuja. Nta soni? Wowe uranyishyuza, ntabwo ugomba kwishyuza bosi wawe. Ukiza gutangira akazi hano nakubwiye ko uzajya wishyuza bosi, ntabwo aribyo uzajya ukwishyura. Ye, ubwo waragiye urarya rwose uradahika, abakozi murasetsa. Waragiye urarya uradamarara, wibagirwa ko uhembwa. Aho Kuki mabuja. utishyura? Kimizi niwe wagombaga kukwishyura. Nta soni, ugatinyuka wowe ukaza kunyishyuza? Ariko mabuja, ntimukajye muba abana babi. Niba mugomba kujya mudukoresha, ntimuduhe amafaranga dukina ya deal wambwiye ngo iki? Noneho nutaha amafaranga nanjye ndabivuga. Wapi, reka utampaye amafaranga. Umva se, umva, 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 ariko ntuzi ko ngukunda? Umva rero. Mabuja, wimeye nyine, nshaka amafaranga, mama ameze nabi, nta nubwo nanabyemera. Nakubwiye ngo ngaho tuza, tuza tuvugane, tuza. Umva se. Mabuja, nta jambo nakumva ritarimo Abakozi mugira furiko. None se Nakubwiye ngo tuza mbanze nkubwire, gabanya amarira. Sha mabuja, noneho amabanga yanjye nawe rwose birarangira. Ubundi amabanga ni ibiki? Wibeshye ukanavugana gushwanyuza, ariko si icyo nashaka kukubwira. Washwana se kucyo utampera? Ceceka, ceceka, tuza mvugane nawe. Naho iby'amabanga, amabanga, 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 ugomba ahubwo kuyamira no mu nda ngo dumburi, kuko niba ubeshye. Ukabeshya ukaruka. Bajya bavuga ngo nta nkoko iruka, ke nturi inkoko. Yego, ugomba kuyabika ngo niba wibeshya ukaruka gato gusa, gato gusa, nzahita nkucecekesha ubuzima bwawe Mabuja, bwose. Ntabwo uzanyishyura? Tuza nkubwire, tuza tuvugane. Amezi 5. Hari ikintu rero nshaka ahubwo. Umva se, ubura umutwe undebe mu maso, nshaka ko Nta nubwo tuvugana turebana. nanabishoboye. Tuza ariko nkubwire. Ndumva Wowe mpfuye. wowe ubwo tuza nkubwire. Ni ukuvuga ngo si uvuze amabanga, noneho tugiye kugirana ibanga rikomeye kurusha iyo twagiranye yose. Ntabyo nshaka. Ni nk'igihango. Reka, mabuja, ntabyo nshaka, ntabyo nshaka. Ayo mezi 5 Ni uvuga. Umugongo uri kujugumirwa kubera akazi. Akahe kazi? Ntabwo akazi ari kimizi usigaye agakora. Ubu se rero Si ugufasha. Eh, Nyine umva nkubwire ibyo nshaka kubwira. Si amezi 5 uvuga tukurimo? Nyine. Noneho jye wayatanu nanayakuba kubw'ibyo ngiye kukubwira. Ibyo ngiye kukubwira nubinkorera, amezi 5 jyewe nzayakuba nkwishyura amezi 10. Ubwo nzaba nguhembeye nayo utarakora. Ngaho umva rero. Niko wari umbwira. Oya, ntabwo ariko mpamvu. Noneho mabuja, noneho sinzi ko Nari nzi ko Kimizi yaguhembye, ntabwo nari nzi ko yanze ataraguhembye. Kuba amaze ngo yoze ibyombo. Ariko ntabwo wabimbwiye, ntabwo wabimbwiye. Nzi yuko ngukunda. Tuza ariko nkubwire, mukobwa wanjye. Kandi nimugoroba ndaza kukugurira n'igitenge uzashyira mama wawe cyiza. Hari ibitenge bigura 120,000, sibyo? Sibyo? Yego, ni ukuri kiratugirana isezerano, dusezerane. Akira dusezerane, nanjye nkubwire icyo nshaka kukubwira kandi untege amatwi. Tugirane ibanga rikomeye, noneho ni nk'igihango, ni nk'aho twakanywanya amaraso. Akira dusezerane. Nyine ndayateze. Akira tubanza Kandi dusezerane. nyateze. Zana tubanza dusezerane ko ibanga ryanjye uzaribika. Reka, nteze amatwi. Ubwo rero ntuzaribika. Nyine ubwo urantumpa amafaranga nzaribika. Aha, umva rero icyo nshaka. Iri iwanyu mu cyaro, urumva, nta muntu wamenya waba nyine azi gutanga umuti, urumva, wica, ngo uzamunshakire nyine nice Beti, mukure mu nzira, kuko Beti arambangamiye. Mabuja, umuti wica? Beti. Hari umukecuru dutanye bita Kasirida, ndamuzi, ariko urabanza umuhe amafaranga. Noneho kuri iyi shoye ntabwo nabyemerera ubuntu, ndamuzi. Uzagenda ubanza uzanire ibyo ngutumye, nanjye nkwereke apfa nguhereza. Yampereye. Ushaka ngahe nzakuba? Nyine ubwo ngubwo ubanza ungurire icyo gitenge, nurangiza unanyishyure. Igitenge nimugoroba. Hanyuma umpe n'itike Igitenge izanjyana. ndakigura, noneho n'itike nzayiguha ikujyana. Ahubwo numara gukora akazi nzahita nguhereza amafaranga menshi. Mabuja, ntabwo ushutse. Nzagusinyira sheke. Ibyo bintu by'amasheke ntabwo. Umva, jye nzaguha sheke wiyuzurize. Sheke se ni Beti ibiki? nigukura mu nzira. Sheke ni ibiki? Nzakwereka nyine, we nzayikwereka. Unyemerera amafaranga yanjye. Nzanayarenza. Ndakubwira ko nzaguha sheke, wowe iriho ubusa ukaba ari we wuzuza. Fata bituma iyaba naringize Imana, ahubwo nkabona uzanye uwo muti nkamwica, nkamwigizayo. Nawe nuguhita nkwica ngo naguha amafaranga. Genda, mafaranga y'iki? Hey! Mwese nzabarimbura. Ubitse ibanga ryanjye wese nzamuhanagura. Kandi wagira ngo nturi muri modusi, ntabwo urarangiza akazi neza ku buryo, Wapi, nifitiye ibibazo. Ibibazo bimeze ute? Shanze umukobwa w'uriya mugabo, noneho aranzoze pe, nkumva. Umukobwa kandi? Kimiza afite umukobwa witwa Nkawe mu Beti. by'ukuri mu nk'umuntu. Beti aranzengereje pe. Aho wanyujije Kimeze se ntuhazi? Ubwo se ushatse kuvuga iki? Ubuse Kimeze ari aha? Ariko chéri, nawe rwose uriya mukobwa azampagama amereye nabi. Washatse ariko se ukabyara bazakubwire bageze. Buri munsi mba ndahanga mbikubwira. Eh? Hano ntabwo baheza ikiza gutwara imyanda. Baraza. Buriya rero kariya niko koroshye, uragafata ukakaniga neza, ukakaniga, ukakaniga, upakira mu mufuka. Ubwo ariko nzabikora. None Wazaje ukamfasha se tukakaniga ari nijoro kavuye nko ku kazi? Icyo ushaka ko aribyo uzabikora. Ikibazo rero, nijoro nawe mba nagiye ku kazi. None ubwo Ntabwo ibyo byakunanira, ntabwo ari ibintu bihambaye. Ndabona aya mafaranga kuyarya bizatugora. Ndakurahiye, beti uri hariya, beti uri hariya, hehe. Uwo nabwo ngo niwe woroshye. Umva, ndakubwiye ngo yambereye nk'ikirondwe ku nka pe, beti. Ari kunyunyuza, akanyunyuza numva sinkubeshye. Nabonye nashobora se, ariko umukobwa uri hariya ntabwo byoroshye. Bo uzi ukuntu bimeze? Fata umwanya wawe utekereze, urebe ibiri kuducika bingana gute ku kantu nk'ako kabiti sinabona ukuntu nakwita, ushobora gufata niyo warega uragenda, wagenda kanasinzira ukagakandiraho. Kuko numva ugira ngo aroroshyera, uzi ko uri kugafata ukagira ngo ni agashishi cyangwa ni akanyamugera cyangwa akanyabwoya, yehe. Yapfuye se wagize Arakaze. ngo ayo makara yamaze gupfa abakimurimo. Nyamara hari ibintu uri gukereza, ushobora kuzasanga byaraferinze. Sawa, ubwo gahunda niyo ngiyo, ngiye gushaka ukuntu mbikemura byihuse. Gira vuba, gira vuba. Nawe mukemure, reka nze noneho mpindure imyenda nze nguherekeze. Ibintu byose bikemure vuba, ariko vana myanda mu nzira. Ntabwo uzi ko induba imodoka siza kuwa gatandatu? Yaza byararangiye. Sawa, reka ubwo mpindure imyenda nze nguherekeze tugende. Gira vuba, gira Sibyo? vuba ahubwo. Sawa. Numva noneho kumenya ubwenge, kandi iyo gahunda uyikurikize. Yego. Ariko se mwuka byaramwe tugira ibyo twirahuriraho, ariko ubundi buriya umuntu wiyemeje kuba yakica umugabo, akiyemeza kuba yakica n'umukobwa we, njyewe hazahera kuri telefone, azanyica nyuma si. Mesutera. Ndaho. Ndabona uryoshye. Ni ikizi? Umeze neza ese? Nubona ko watangiye kwambara agatenge mu mabere nawe nk'abandi bose? Ntiwanyigishije Ntabwo se? nakubwiraga. Ikibazo gihari ni iki gitambaro wasize mu mutwe. Kandi wambwiye ko nzajya nikora kandi nikozeho. Nawe ngo uzajya wambara akenda kagufiya, ukenyera agatenge rimwe na rimwe. Twavuye ko uzashyiramo icyo kintu. None ubwo njye ntegana? Kandi ubu uri kwitoza kuba madamu w'urugo, kandi mbere wari umukozi. Ubwo ugumanye iki gitambaro, ubukozi bwawe bukigukurikirana cyane rwose. Isikoma. None se amakuru? Meza. Aha mbonye hano hari umutuzo, mbona mabuja warasohotse, mpita ndinjira, ndabona reka nze nkwiganiririze, nkwibarize amakuru. Amakuru se yaba bimeze bite? Yewe, ni meza rwose. Warashutse mu rugo, ubu ngubu umuntu yarutahara. Utarutaha se wabuzwa n'iki? Mabuja yabaye inkuba burundu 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 burundu. Ariko ejo bundi nari ndimo mbyivugisha ukuntu, numva ngo Beti ngo yanyumvishe, araza arambwira ngo nakumvishe ngo ushaka gusaba ngo umugore wa papa, ahita avuga ngo ariko ngo nta n'ikibazo, ngo wanaba ngo singukunda, atavuga ngo nako ngo hoya. Mpita mvuga ku mutara, avuga ntabwo bizi uwo mupangu ukuntu umeze, ntisha ntabwo bizi. Ahita avuga uko ndasi umeze neza, ndavuga nti nyine meze neza. Liliane ntanyuze aha, asanga niyambara igitenge. Liliane yarandebye ahera hasi ku maguru ageza hejuru ku mutwe, arambwira ngo nasore, ngo urimo uriyambarishwa ngo ibitenge, ngo ahangaha ngo ushaka gutwara uyu mugabo. Liliane yabanza akunda umugabo w'ahangaha da, yewe Liliane ntiyoroshye. Reka abo ngabo bihoreye, n'ab'umunwa uwo nguwo mwihorere. Ahubwo nyibwira, urabibona utari mu rugo? Ibyo nyine biri aho. Beti se ari aho? Iyo Beti ari aho ariko ntabwo mbizi byanga. Ese ubona babanye bate we babanye bate? Nk'iyo wenda mabuja yahiriwe na Beti yahiriwe, ubona babanye bate? Kandi watambuka undi yinjira ko ejo bundi mabuja atya. Muga rero mabuja nshaka no kujya mu rugo, nyine mu rugo baranshaka, mwatse amafaranga yaranshahuye. Kandi ipantaro njye harigara yarambwiye ngo ariko ngo nari nibeshye, ngo ariko amafaranga ngo nzayaguha, ngo ariko kugira ngo nyaguhe ko azi ko amabanga yose rero nyahishira, ngaho abagabo, ngaho ubusinzi, ngaho iki, ngaho ukuntu baserera n'umugabo. Arangije barambwiye ngo umva rero nkubwire, ngo ugomba ngo kugira ngo ikintu bita ngo sheke, niba ari shehe, niba ari ibisheke. Sheke. Ibisheke, nguko ni ibisheke. Bagusinyira. Urabizi. Sheke ni amafaranga, aba ari amafaranga menshi, bakayagusinyira ukajya muri banki bakayaguha. Nuko rero nanga azansinyira icyo kintu, ngo noneho rero ngo ndagiza ngo mufashe. Agiye mu kuguha rwawe. Sheke agiye kuyigusinyira? Yego. Uza bakoze iki kugira ngo agusinyire sheke? Kandi yambwiye, akambwira nyine, akambwira ngo mufashe ngo gupanga ngo kwa kansirida wundi iwacu. Nta mukecuru ntabwo ari umurozi. Ubwo mubikije yambwiye ngo ngende ngo mugere ngo kwa kansirida ngaroge Beti, iyi ngoroge Beti ngatanga amafaranga menshi nyine. Ariko nyine ariko Beti rero ko ukuntu numvishe ari kujya nkunda kandi nshaka kuzabana na sese, ku buryo mbwira nzamukundisha uwo nabonye ntabyemera, nabyanze. Noneho ni ukuvuga ngo ahubwo nihore nawe two nzabigenda nawe ngo mbohe Beti, nzahita mbumuha cyangwa muraburize bamufate kugira ngo nyine kimizi mukuka, ntabwo nabyemera. Iri kosa ntuzarikore. Ariko amafaranga ni danger. Sibyo? Wanabyemera. Oya, iri kosa ntuzarikore, ndakubujije. Urabizi neza ko njya nkubuza ikintu utacyumva kikakugiraho ingaruka, sibyo? Uri umwana w'umuturanyi, ejo twahura cyangwa tugahurira ahandi, wijya gukaraba amaraso y'inzirakarengane. Siko bimeze? Uyu mugore arashaka kwica umwana w'umugabo we. Uyu mugore ni igisebe, uyu mugore ni igisarene, uyu mugore avuka he? Arashaka kwica Beti, ndakubujije. Kandi uzampa amafaranga menshi. Amafaranga yaguha y'amaraso uzarya musinzire? Numara gukaraba amaraso y'inzirakarengane uzarya musinzire? Reka rero, ese ejo ubundi mumwishe ntapfe, wakerekera he? Wabigenza gute? Wabisobanura gute? Wavuga ngo harimo amafaranga? Nibyo wajya kuvuga? Ubwo rero ntimuhamagaye ngo Ntabyo, ndakubujije. Nkugira inama ngo ndakubujije, wijya gukaraba amaraso y'inzirakarengane. Ntabyo kumurogwa, niba wenda ari n'uburozi ese muzamwicisha uburozi, muzamuniga, muzabigenza ute? Ntuburozi ese kandi sida niga abantu cyangwa araruga? Eh? Ubwo uzafata uburozi ubushyire mu biryo umuhereze Beti, musange gutya. yagaramye mu ntebe. Ndakubujije, sibyo? Eh. Kandi nkuhaye inama, ntuzabikore. Eh. Ntako we se ni ahangaha wicaye? Nagutegereje. Aho ibamwe ndumva nanangushye neza neza bya hatari. Iyo utega akamoto. Naraye ndasinziriye. Uzi ukuntu bimeze? Uzi gahunda ihari? Naraye ndasinziriye. Udasinzire ngo kubera iki? Uzi gahunda ihari? Beti ngo arashaka umurogo. Yego ko Mana yanjye. Beti? Beti bagiye kumwicisha. Yego ko bose ashaka kwicisha umugabo, akicisha umukobwa we. Ubwo amakuru nayamenye gute? Muhawe nari ndi mu rugo gutya, ndangije ndavuga nti ubwo nta muntu uhari, reka ninjire musuhuze. Ndinjira, ndicara. Arangije akajya aca hirya no hino ambwira umukecuru, kandi uwo mukecuru araroga. Arangije arambwira ngo mabuja yambwiye ngo arasinyira sheke. Ngo kugira ngo ngende ngo nzane uburozi, ngo nimara kuzana uburozi ngo aroge Beti. Ashaka kugira ikigo, kumugira ikigo kuko yabigeze se nawe ashaka kumugira ikigo. Cyane, hoyo bashaka kumwica akavaho burundu. None se Kimizi we ko bamuroze akaba ahari, ahubwo barashaka kuroga Biteye Beti. ubwoba, bashaka kumwica. Naraye ndasinda, ndavuga ngo sinjye uri burote bukeye, uze tujyane tujye kuganiriza uriya mwana w'umukobwa, turahava dufashe umwanzuro w'uko biri bugende. Haguruka ahubwo tujye kureba Beti. Kubera yuko dutinze gatoya ntawamenya uko bigenda. Beti barashaka kumwica. Nyura ahangaha, niho hafi duciye hano niyo yahawe. Yawe.